account eshatu hanyuma bisobanuye ngo na income ye ikuba eshatu hanyuma nanoze na n'ufite zirindwi if afatwa ufite account zirindwi na income ye ikuba inshuro zirindwi hanyuma rero ibingibi akaba ari ipaki akaba yagenwe kugira ngo umuntu mu gihe agiye kurana lance motion logo abe yayihabwa kugira ngo asobanukirwe company akorana nayo product igira zimufite kugira ngo bitazamugora kuba yavuga produit za lance motion logo mu gihe agiye kuvuga kuri company ya lance motion logo ibi byose ni ukugira ngo company ibe sure ko ufite cyangwa se wigeze kubonaho produit za lance motion logo hanyuma rero nanone ku muntu ufite konti imwe 128 ushobora kuba wagira wayigura cyangwa se konti ushobora kuba wazigura na konti zirindwi wazigura nk'uko tubibonye hano mu mafoto ko bikorwa hanyuma rero hari uburyo umuntu ashobora kubona amafaranga muri lance motion logo uburyo with system itanga amafaranga muri lance motion logo mind you kugira ngo amafaranga aboneke muri lance motion logo nuko ari mu gihe ukoranye na lance motion logo iyapake ugura iyapake iguhesha kuba kuba niba ngo amafaranga utanga amafaranga agura iyapake hanyuma rero bonus iyapake nuko ushobora kubona access kuri system ya lance motion logo ukaba ikoresha nkuko wabukorana na lance motion logo hanyuma rero system ya lance motion logo ifite kwikora n'uko rwo kuba yaguha inyungu hanyuma bikaba ari kubushakirwa ko wayikoresha ntagahato karimo nta nicyo ubusabwa kugira ngo ikindi kugira ngo ube wahabwa cyangwa se wakoresha kuko wakoresha lance motion logo usibye kuba ufite internet yawe n'igikoresho cyawe cyangwa se computer cyangwa se telefone iri smart cyangwa ukoreshe lance system ya lance motion logo rero hari uburyo bwitwa kuba warangira umuntu kuba wakundisha umuntu lance motion logo akaba yakunda lance motion logo mu rwego rwo kuba yakwemera gukorana nawe mu buryo ukorana na lance motion logo akaba ari cyo twita direct referral ngiye rero abyemeye akaba yajya muri system kugenera agahimbaza musi cyangwa se bonus y'ibihumbi 20 hanyuma akaba match sales bonus ibikorwa na system ntabwo system ikubaza mbere yo kubikora cyangwa se nta nubwo ngusaba uburenganzira mu kubikora mu gihe habonetse konti iburyo ni bumoso system iguha 27 hanyuma tukagira ikintu cyitwa unit level guhera kuri guhera kuri 5% kujya ku 10% hanyuma tukagira ikintu cya stair step aribyo bigendana n'amarank tukagira GA max bihabwa aba global ambassador hanyuma tukagira flow back point hanyuma tukagira na retailing muri uburyo rero burindwi ndaza kuvugamo uburyo bubiri gusa mu buryo bw'ibishushanyo ariko bugaragara hano imbere kugira ngo nkwibutse aho uko byatangiye kugira ngo ukorane na lance motion logo ndabikucamo mu buryo bwihuse nimugira ikibazo ni ukugira ngo dukore recap hanyuma tuza tujya muri NDO y'ubwayo hanyuma rero excitement itangirira ahangaha mu buryo system ikora n'uburyo amafaranga ashobora kuba yaboneka ubu ngubu muri system aba ari wowe hanyuma ukaba wagira umuntu mukorana cyangwa se wishimiye kuba mwakorana yitwa Andrew cyangwa se n'undi muntu ku ruhande rw'ibumoso witwa Brenda bakaba ari babiri muri system yawe hanyuma system ikaguhira 20 kuri buri muntu nk'uko ubona hejuru ya Andrew na hejuru ya Brenda hariho ibihumbi 20 kuri buri umwe ukaba wabona ibihumbi 20 mu gihe ubonye abo mukorana hanyuma iyo ubonye undi muntu wa gatatu cyangwa se iyo umuntu yishimiye gukorana nawe ari uwa gatatu icyo system imufasha kuba yajya munsi ya Brenda iburyo bwe cyangwa se ibumoso bwe cyangwa se iburyo bwa Andrew munsi ye cyangwa se ibumoso bwe kuko ahantu honyine umuntu aba afite imyanya munsi ye iburyo n'ibumoso iyo huzuye kandi undi ushobora kuba rero muri rwo kugira ngo lance motion logo ikohereze kuba wabona amapayers menshi cyangwa se wabona iburyo n'ibumoso henshi hagiye hakurikirana munsi kugira ngo ikintu cyitwa match sales bonus kiboneke cyangwa se system ya lance motion logo ibigukorere mu buryo bwinshi bushoboka numva no guhuza konti ebyiri kandi hari umusabonye undi mwanya habonetse undi mwanya wa gatatu ni ukuvuga ngo byaba bitangiye gupfa byaba bisaba abantu mukorana benshi cyangwa se team ngari kugira ngo ugira icyo wasarura muri system ya lance motion logo niyo mpamvu rero ni babiri iburyo n'ibumoso uko bagenda bamanuka system ntabwo ihagarika kuba yahuza iburyo n'ibumoso hanyuma uyu muntu uri munsi ya Brenda iyo yazanywe nawe yitwa spillover ikaba akarongo k'umutuku kagaruka kuri wowe nakwereka yuko cyangwa se ndashaka kumenyesha yuko system ya lance motion logo is smart enough kuba yamenya ko ari we batumiye umuntu wa gatatu hanyuma rero tugiye mu rushushanyo masters bonus uburyo uboneka ufite iburyo n'ibumoso hanyuma Andrew na Brenda bakaba bajya iburyo n'ibumoso sistemi guhereza mu 20 nko tumaze kubona no kuri Brent gahereza mu 20 hanyuma twamara guhuza ikano na 7 byo guhuza byose Andrew na Brenda bari muri sisteme ukaba wabona 40,000 byo kuba binjiye muri sisteme no kuba bemeye gukorana nawe ku
bushake ntagahato hanyuma nanone 37 byo kuba yahuza systeme kabariho 27 nuko rero systeme ya gukore niko nayikorera Andrew na Brenda iyo babonye undi muntu abandi bantu babiri mase yabo cyangwa se nako kuba bakora nabo ibyo ni umuso systeme nawe bahereza mu 27 nkuko byagenze mu gihe bombi barimo bageze mu systeme hanyuma rero nyuma yanga cyangwa se ukomeza anga guhera turya ngo turenge iyo muntu uri umuntu uze muri position y'uruziga rw'icyatsi n'uruziga rw'ubururu inyungu bagiraho kandi kubera yuko abantu bahawe amakuru ari we bitugutseho cyangwa se niwe wabwiye Andrew na Brenda n'Andrew na Brenda ari wabwira abangaba hari inyungu rero system ikomeza kugwariraho kuko nakubwiye ko guhuza ibyo ni umoso bitajya birangira munsi y'umukorana na last motion global kugeza ifyo ngiyo umuntu system igukomeza guhemba 27 nuko ibonanga nabandi bantu bazaza munsi ikomeza iguheza 27 hanyuma agakomeza gutya muri ubu buryo 37 komeza gutya 37 amafaranga akaboneka muri system ya gutya hanyuma rero hari scenario y'umwaka uko ugenda ubona scenario y'umwaka anga ishingiye kuba wabona abantu babiri muri buri kwezi na buri muntu wese wageze muri team yawe ukaba wamuha target yo kuba yavugisha abantu babiri buri kwezi hanyuma iyo tumanutse ku mwaka wose buri kwezi imezi 12 ushobora kuba ufite team y'abantu 2096 kubera yuko uyoroheje akazi ukaba wakora mu buryo bwa teamwork no kuvuga ngo wavugisha kuri abantu bakunda company ishingiye ku bintu bifatika hanyuma cya kabiri nta nubwo washyizeho agato kugira ngo nta influence yawe irimo igitsure kugira ngo abantu bakora last motion global bakunda ngo bashobora gukora last motion global wabo hari abudahari hanyuma rero bikaba ari 4,463 akaba ari 83,000,000 muri system ishobora kuba zaboneka zivuye muri ya kindi kitwa match sales bonus twabonye ruguru atari atutabaze amafaranga ya direct referral cyangwa se kuba warangira umuntu company akaba yakora nayo ari amafaranga y'ibihumbi 20 ayo mafaranga y'ibihumbi 20 tuyakuyemo ukaba wabona aya ngaya guhuza gusa umwaka uramutse ukoreye ku bantu babiri ukwezi abantu babiri ku kwezi ushobora kubona miliyoni 83 ku muntu ufite konti eshatu ni miliyoni 500,251 umuntu ufite konti zirindwi ni miliyoni 586 aba dukomeje twuse rero hari uburyo umuntu ashobora kubona amafaranga muri last motion global nari navuze kuri irwi aba mvuze kuri bubiri hanyuma ibi akaba ari uburyo last motion global isobanuka ukaba wagira excitement muri ubu buryo hanyuma rero igize excitement hari ikintu ukora kikurikira excitement ari cyo kintu cyerekeranye na sign up iyo ukoze ku sign up niko kunugura pake ya last motion global hanyuma mu kugura pake ya last motion global bonus uhabwa na last motion global ukaba uhawe access yo kuba wakora system ya last motion global ukaba waba umunyamuryango wa alliance motion global iyo bikurikiye aho ngaho rero hari urugendo rundi ubutangiye nagira ngo nanone turebeho gatoya ari nabwo uburyo nshaka ko tureba uburyo ubuzima bukomeza kumezanya na last motion global mu gihe urimo urakorana na last motion global mu buryo utangiye cyangwa se umeze nk'umutangiza iyo umuntu utangiye gukorana na last motion global rero hari urugendo abatangiye rushya kandi urwo rugendo nk'abantu barubayemo cyangwa se nk'abantu baruzi neza kugira ngo mwerekere uburyo uzagenda cyangwa se uburyo uzakora alliance motion global uburyo ugomba gukora alliance motion global bwiza bunogeye ko wakora alliance motion global kandi bikaba urugendo rutabuhanya cyangwa se urugendo rwakorohera nicyo cyitwa NDO cyangwa se ikintu cyitwa new distributor orientation new distributor orientation ikaba ari isomo rigufasha kumenya impamvu ukora alliance motion global ni no kumenya uburyo bakora alliance motion global utangiye tuduse rero hakaba hari ikintu cyitwa rejection rejection ni ikintu cyitwa kuba umuntu atakumva ibyo urimo amubwira ukuntu umuntu asobanura alliance motion global kugenda gutandukana kugenda kunaryoha bigendanye n'uko n'igihe amaze akorana na alliance motion global n'igihe amaze n'imbaraga ashyize mu kwiga iyi kampani n'imikorere yayo umuntu washyizemo imbaraga kandi akaba amaze igihe akorana na alliance motion global uwo muntu biroroshye cyane kuba yasobanura alliance motion global ikumvikana kurenza byumvishe rimwe so umuntu abyumvishe rimwe akaba wenda nko mu cyumweru kimwe yakora sign up yamaze gukora sign up yumva yuko uko babimwumvishije cyangwa se umuntu yimubwiye atitaye ku gihe we byamufashe kwiga kubivuga we yumva yuko nawe ari bivuge bikahita byumvira rero inshuro nyinshi